Tatiana akubwira ngo "like you", cyangwa se nkawe, ko bisobanura nkawe. You gotta get up. Byuka, byuka. You gotta get up and make a move. Byuka, byibura ugira akantu ukora. 'Cause the world will never see you until you do. Kubera ko isi ntizigera ibona wowe urinde utakoze, ntizigera ikumenya. No, they don't really care what you're going. Abantu ntabwo bajya bita ngo unyura mu biki. So you gotta show 'em, babe. Ubwo rero ugomba kubereka, baby. You gotta show 'em the real you. Uba ugomba kubereka wowe uri muntu ki. You gotta give 'em what you've got. Uba ugomba kubahereza ibyo ufite. No, don't let them see what you're not. Wituma abantu babona icyo utari cyo. 'Cause you are Kubera ko urakomeye, ntabwo uri umunyentege nke. You are wise. Uzi ubwenge kandi. You are worth beyond a thousand reasons why. Aturenze impamvu zirenze 1000. And you can be perfect, baby. Ati kandi ushobora kuba wa nyawe, ukaba umuntu urenze. Nobody's perfect. Kubera ko ubundi nta muntu ukeye ku isi, mukundwa. But no, there's no Ati ntawe habe na gato. in the world Nta muntu ku isi ukeye like you. nkawe, ntawe ukurusha. What do you do when you can't let go? Ati se iyo nta kintu ushobora gukora ngo ibintu bigende, ubigenza gute? What do you say when you just don't know how you Ese iyo utazi byibuze n'ukuntu wiyumva, ni icyo ushobora kuvuga? And you know nobody knows how you Ati kandi urabizi, nta muntu ubuze ukuntu wiyumva. 'Cause everybody's got their own damn Ati buri wese aba afite ibibazo bye, nta muntu ushobora kumenya ngo wowe umeze ute. So everybody's trying to find their Buri wese rero ashaka kugera ku nzira ze, akagerageza ukwe. Day by day is Umunsi ku munsi urabizi ko hari ibibazo. In this world, you know you have to Muri ino si udahasorinze just wasigara. know that you're not a Ugomba kumenya ko utari wenyine. You don't always have to be strong all by yourself. Nta nubwo buri gihe uba ugomba gukomera wenyine, haba hagomba kuba hari abantu bagufasha. I said it's okay to ask for help. Ati kandi gusaba ubufasha ntacyo bitwaye. Listen, Ndagira ngo wumve. people will find you, Abantu bazagufasha kumera neza, but they don't define ariko nugwa ntibazongera kugufasha kumera neza bwa kabiri. And you will find people Gusa uzabona abantu who help redesign bashobora kugufasha kongera kwikora mu gihe byanze, cyangwa se kwidesigninga. People will find you, Abantu bashobora kugufasha kuba neza, but they don't define ariko ntabwo bashobora kongera kugufasha mu gihe byanze, biba bigoye. And you will find people Ariko uzabona abantu who help redesign bazaza bakagufasha kongera kubaho mu gihe byanze. You are a work of art. Ati uri igishushanyo cy'ubugeni, Didn't uri akazi k'ubugeni. Nabetinga yuko utazi, utari uzi kuzagera hano kure hangana gutya. Now here you Ariko hano urahari, urabona ko uhageze. Baby, you are strong. Ki baby, urarenze. You are wise. Kandi uzi ubwenge. You are worth beyond a thousand Urarenze kurusha impamvu zirenga 1000. reasons why. And you can be perfect, Kandi ushobora kubikora, baby. baby. 'Cause nobody's perfect, darling. Kubera ko nta muntu ujya uba perfect, chérie. But no, there's nobody Ntawe. in the world Nta muntu ushobora kuba like you. mwiza nkawe. Nkwibutsa, nyuma y'aka karirimbo turareba n'izindi nyinshi. Icyo usabwa, Six TV, iryo jambo ryandika kuri YouTube, cyangwa se 0790175362 kuri WhatsApp, ntuduhamagare kereka hari ibintu bizima ugiye kutubwira. Duhamagare ujye kutubwira nk'indirimbo tugusobanurira iki. You know that you can be perfect. Aha turabizi ko ushobora kuba perfect, baby. Nobody's perfect, darling. I love you just the way that you are. I love you just the way that you are. Nkunda ukuntu uri, ntukajye wijena, urukundo rwanjye uko nyine uri niko nkunda. Stars in the sky. Oh, when you look in my Mba mbona bimeze nk'inyenyeri mu kirere iyo ndebye mu maso, baby. Iyi ndirimbo yari iy'urukundo, siko ntabyo narinzi, numvaga ari motivation. None ma chéri wanjye ndayimutuye, mon bébé.